Muraho neza, ndabasuhuje abo tuziranye n'abo tutaziranye, amahoro. Gahunda n'ikiganiro duhugurane nk'ibisanzwe. Uyu munsi ndashaka ko tuganira nk'abana b'abakobwa baterwa inda bakiri batoya. Hari ukuntu iyo umwana w'umukobwa amuteye inda akiri mutoya, aba yumva isi yose imwituyeho, aba yumva ubuzima burangiriye aho ngaho, aba yumva nta yandi mahirwe mu buzima azongera kubona, aba yumva nta cyerekezo agifite. Ariko nagira ngo nkuganirize mwana w'umukobwa, ntabwo ubuzima buba burangiriye hariya. Ntabwo ubuzima buba burangiriye yuko utwite cyangwa uba ugiye kubyara ukiri muto, oya. Hari igihe iyo bimaze kukubaho uba wumva isi ikwituye hejuru, ugatangira ugatekereza ibintu bibi byinshi bishoboka, ugatekereza kuyikuramo, ugatekereza kwiyahura, ukumva watorongera ukagenda, oya ntugatorongere, ntugakuremo iyo nda, hari impamvu Imana iba iguhaye umwana nubwo uba ukiri muto igihe kitaragera, hari impamvu uba ubonye uwo mwana. Nagira ngo nkwigishe kumenya guca muri ibyo bihe kandi ukihagararaho, kuko abana benshi b'abakobwa batera inda bakiri batoya, hari ibigabo by'ibigoryi biba birekereje ayo mahirwe mabi ku muntu kugira ngo bigomeze bimwangirize ubuzima, wabyara bakaza bagushukisha, nzajya nkumenyera amavuta y'umwana, nzajya nkugurira isukari, ariko tujye tugirana feri, nari naragukunze mbura uko mbikubwira. Bariya ni babandi baza gufatirana amahirwe yawe mu gihe urimo cy'ikibazo, baba babona yuko nyine ubuzima bwawe burangirira aho ngaho, iyo ubahaye umwanya bakwangiriza ubuzima. Kandi nyuma yo kubyara hari andi mahirwe uba ufite. Iyo witwaye neza, iyo wifashe neza, hari andi mahirwe uba ufite, ejo n'ejo bundi ubuzima burongera bugahinduka, ukongera ugasubira ku ishuri ukiga ukarangiza, ukabona akazi keza gasobanutse, ukabona umugabo mwiza usobanutse, akakubaha akakubahira uko uri, ugakomeza ukita ku mwana wawe, ukita ku buzima bwawe. Ntabwo iyo umuntu atewe inda akiri mutoya biba bivuze yuko ubuzima bwiwe burangiriye hariya, oya. Oya barababeshya. Iyo umuntu atewe inda akiri mutoya ntabwo biba bivuze yuko isi yose imurangiriyeho cyangwa se ubuzima bwe bwose bupfuye, oya. Bisaba ngo witware neza, ubyare umwana wawe kandi umukunde, umuhe urukundo. Ntugature umwana umujinya w'amafuti yawe wakoze, kuko ni amafuti n'ubundi warakoze, wakabaye waramenye yuko ukiri mutoya, wakabaye waramenye yuko ugifite ubuzima burebure imbere yawe, wakabaye warabanje ugategurira uwo mwana ubuzima bushya cyangwa se ukamutegurira ubuzima bwiza. Rero ntabwo amakosa akosorwa n'andi makosa cyangwa akemuzwa n'andi makosa, oya. Rero nagira ngo nkwigishe kumenya kwiyubaka mu bibazo ufite cyangwa mu bigeragezo uhura nabyo. Hari igihe umwana iyo bamuteye inda akiri mutoya nyine urumva nawe nta kapasite y'ubwonko burebure aba afite, ahita atangiza gutekereza ibyo bya hafi, akumva uje umubwira gutya niwe yakwegera, akumva uje umubwira gutya niwe yakwegera. Akenshi bamwe baragenda bakanatorongera bakava mu rugo, ugasanga bagiye ahantu ababyeyi babo batazi. Ntukave mu rugo, ibibazo byawe ujye uba proud y'ibibazo byawe, nibwo buryo bwiza buzagufasha gukomeza kubinyuramo neza kandi wihagazeho. Ikindi ujye umenekera ababyeyi bawe ubaganirize, nta muntu wakugirira impuhwe kurusha ababyeyi bawe bakubyaye. Wagenda ukabwira uwo ku gasozi, ariko nta mpuhwe nyinshi agufitiye nk'uko mama na papa wawe bagufitiye impuhwe, nibo bazi igise cyawe. Ujye ubaganiriza ibibazo wahuye nabo babimenye banabyakire. Bariya abagabo baza cyangwa bariya abasore baza bakubwira ngo njye nzajya ngo nkumenyera amata y'umwana, nzajya nkora ibi n'ibi, bariya ni babandi baba bashaka kuguprofita mu kibazo ufite, babandi baba bashaka kukwangiriza ubuzima noneho burundu, ukisanga wongeye wabyaye undi mwana na wa wundi wa mbere atarakambakamba cyangwa ataragenda, ukisanga nibwo buzima ugiye kwinjiramo bwo guhora ubyarira mu rugo. Rero nagira ngo nkukomeze kandi nkwigishe kwiyubaka, nkwigishe kwiyubaka, nkwigishe gukomera, nkwigishe kuba proud y'ibihe uri kunyuramo. Bizagufasha kwitwara neza, bizagufasha kumva ko utari wenyine utigunze, kugira ngo bitazagutera kujya mu makosa cyangwa ngo usubire mu makosa nk'ayo wakoze mbere. Murakoze.